Yes guys, nkuko rero nari nabibabwiye hano ikintu cyaranze ngiye ndukwivugira iby'abafana. Nimubwira ibintu ngo byo mu kibuga niki, ubwo ibyo nibyo mu bindi biganiro. Ariko kubafana reka twegere songa mbere uhagarariye umwe mu bahagarariye abafana b'ikipe ya APR FC atubwire uko bateguye uyu mukino kubera ko buri muntu wese wari kuri stade uhagarire nawe wese byageze aho ngaho baragati kabisa abafana b'ikipe ya APR baciye impaka nkuko ataribo bari babitangaje. Ibifane yari ku rwego rwo hejuru reka twegere songa mbere tuvugane nawe atubwire uko bari bateguye amadarapo twabonye ibirumbeti twabonye morale idasanzwe twabonye abafana b'ikipe ya APR FC ese ibi bintu babiteguye bite umukino bawuteguye kute ku ruhande rw'abafana ibyo byose uyu ni umwanya wa songa mbere atuganirize twumve uburyo bari bateguye uyu umukino songa mbere turakwakiriye kuri gihe mbere na mbere njewe na impression we n'imifanire y'uyu munsi Nina cyashinzwe dutumye ngushaka sobanurira neza ibintu kuno wabiteguye amashyi y'abareyo indirimbo z'abareyo byose byaburijwemo ibirumbeti biteye ubwoba abantu twese twari turi twibajije ibintu apere kose ni ibiki ngendagira ngo nsobanurire neza kuva ku cyambere kuri uyu muteguro pe murakoze cyane no kuvuga ngo twebwe aba wundi ntabwo twe dukoresha amagambo dukoresha ibikorwa ibi ni ibintu bitumaze iminsi dutegura baravuga ngo ni abafana ba APR bahari ngo APR ni abafana igira ngo nuwe ko no ku mukino wa Rayon Sports ntabwo bazi ko bazaza ariko ndavuga ngo abafana ba APR barahari ndetse ku bwinshi ngira ngo mwabibonye ikindi nkubwira kuri imiteguro APR igira abafana bibumbiye ahantu hamwe nuvuga twibumbiye muri za fan club cyane niwo adufasha kugira ngo tube organize niwa adufasha kugira ngo ibyacu tubiganire neza niwa adufasha kugira ngo ibyacu bibibanga niwe n'ibyacu tubikore mwibanga abajye ku maradio bagiyeyo abasakuza basakuze ariko twe dukora muri silencier no kuvanga ibintu twarabiteguye ngo wabonye imifanire idasanzwe wabonye imyambarire y'abafana bidasanzwe ni ibintu bitari bisanzwe ngira ngo wabonye nibyinshi wagiye ubona nuvuga ngo ni ibintu bipangwa bipangwa rero bihereye mu bayobozi b'abafana bikagenda bikagera mu bafana indani Fan club zikazikumva ko dufite fan club zumva zikunda ikipe yabo ndetse n'ubuyobozi bw'ikipe urebye muri rusange ape ni ikipe ishyize hamwe ahantu hose ishyize hamwe ahantu hose uhereye hasi ukagera hejuru iyi miteguro rero ni imiteguro twateguye ngira ngo abenshi baba ibyo bavuze barabyumvise ariko twebwe burya dusubirisha ibikorwa nabo dusubirisha amagambo utumubeti n'amadarapo twabonye uyu munsi muri mwaserukanye ndabyibuka muri wa mapu nk'abantu bafannye neza ukajyana igitego kigiyemo konsinye zari izihe abakinnyi abafana mwe mwabaganirije ubundi kwiga no kwigana iyi ni imifanire mukunda kubona i Burayi cyangwa se n'ahandi hantu ntabwo ari imifanire ya hano hafi ni ibintu twateguye kandi nawe n'abafana turi batoza barabyumva dushaka ibyo bikoresho ngira ngo mwagiye mubibona ntabwo ari ibintu byatunguranye ngira ngo mwabibonye ko atari ibintu byaje byidumbukije ni ibintu byateguwe kandi tubishyira mu bikorwa niba abafana barabyemera babishyira mu bikorwa nanabashimira cyane shimira n'ubuyobozi bw'ikipe cyane bwateguye ikipe ikaba duhaye n'insinzi kuko uyu muteguro iyo utagira insinzi byari kutubabaza cyane nari kubabara pe sinkubeshye ariko umuteguro mwiza w'abafana imifanire igezweho ugakubitaho n'insinzi na amavuta yabyaye amavuta noneho Rayon Sports mwari mumaze match enye ingiye ari kubibaye ya gatanu muciye agasuzuguro bamwe abo mvuyemo bari bari kumbwira ati ibyo batangije ngo byo gucimaka birangira aritswe tubiciye ubugaro bari abafana ba APR ariko bagendaga bambwira ubu ngubu amanota ni 13 n'iki noneho watangaza nyuma y'iyi match wo kwayibonye benshi barambwiye ati bashakira ahandi igikombe cyo cyagiye byaranye reka nkubwize ukuri nibyo natangiye nkubwira burya ibikorwa biruta amagambo nagiye mbona ibintu byandikwa kuri social media ngo guca impaka nkabona ngo gutumiza ngo iyo hirya ngo muri za majyepfo ngo iburasirazuba ibyo bice byose tubifitemo abakunzi ba APR FC twebwe ibyacu tubikorera muri wa muhundo nakubwiye wa fan club ntabwo tujya gushyira hanze ngo tuvuge ngo duhamagaye ngo abantu biyo ngiyo ibyonyine ikipe nziza ifite abafana beza niwirirwa usakuza niwirirwa ujya hirya no hino ngira ngo ibyo ubona bagusubirisha bino bikorwa ubonye
twebwe rero kuba bari bamaze iminsi bavuga ngo ntabwo baratunaniye nibadutsinze kenshi oya ahubwo vuga ngo twagiye tunganya badutsinda rimwe twebwe rero urabaza ni shot maze kwatsinda ni nyinshi ariko uyu munsi kwagira ngo ducaga suzuguro hejuru y'amanota 10 ntabwo twambaga gutsindwa ngo amagushyira amatatu bikaba 13 bihangane bapepere igikombe byarangiye na APR tumye bagipepera mbabwira ngo pole sana bihangane ariko ibyo bavuga gucimaka nyango babonye ka twe twacibaka ibyo nta nubwo ari ibintu tuzongera kujya nibazirirwa bajya kongera kuvuga kuko buri gihe bavuze ibintu bibahindukiriraho uko bavuze ibintu bikabahindukiriraho ngira ngo bagiye bavuga ngo ikipe ngo ni ikipe imenyereye sinzi ibintu bagiye bavuga ariko bugacya mu gitondo bigahinduka twebwe rero dusubirisha ibikorwa nabo dusubirisha amagambo nundi munsi nundi munsi kabisa akabaso kanyuma kuri match etensere stade yari yambaye ubusa gutyo benshi baragati abafana ba APR baza kuri za match zikomeye izigaragara nkaho ifite amahirwe menshi nago birirwa baza iki kintu we nicyo akivugaho nk'umuntu uhagarara abafana ba APR nicyo kintu navuze kuri etensere abafana bari bahari ngira ngo yari match yabaye nijoro abafana bari bahari kugera hari hagati yego ntago ari bashe nk'uyu munsi ariko bari bahari kuri match ya Etoile de l'Est abafana bako baje ari bakeye ariko byatewe n'imvura yaguye ku manywa ngira ngo yaguye saa saba irangiza saa saba isambiri z'ijoro ibyo ngibyo ntabwo twabitindaho cyane abakunzi ba APR ngira ngo tugihuye twajyanye bisi 16 tujya i Musanze zari 14 ayo mabisi yose yagiye hariya ntabwo ananiwe kuzana i Kigali kandi yabaga avuye i Kigali menshi ni ukuvuga ngo abafana ba APR barahari nta nubwo ari ukuvuga ngo ikipe bimwe bajya bitwaza abantu bavuga ngo ngo kubera hari ibintu njyanumva batangaza bavuga ngo ngo impamvu bataza ngo ni ukubera nta mpamvu ihari abafana ba APR barahari bakunda ikipe yabo ngira ngo ibyo bavuze byose igisubizo cyabaye uyu munsi twebwe dusubirisha ibikorwa nabo twe dusubirisha mu magambo kirazira urakoze cyane urakoze cyane.